Nshimiye. Ntibimeze bite se? Sawa cyane. Sha, maze iminsi nibera mu Bugande mwana, ibintu byo mu Rwanda ntabwo nari mbimenyereye. Ariko hari utuntu nabonye mu Rwanda badahuriraho no mu Bugande. Urabizi maze amezi 5 mu Bugande, nari umumotari. Noneho mu Bugande uheka abantu nka 40 kuri moto. Sha, nijana bashoboye kujyaho. Bose. Sha, nijana bashoboye kujyaho. Wabapakira ukuzuza ibisi ukuzuza. Noneho ikintu gitangaje, abapolisi baho baba bambaye imyeru, akunyuraho ukagira ngo ni ry'abara ry'igikoni. Noneho yakunyuraho ujya kubona ukabona rwibereye, nta na discipline bagira. Kubera rwibereye mu muhanda rurimo rurarya igisheke, ariko mu Rwanda benshi ukarya igisheke. Simbizi, wenda woraza kumbwira. Bahita baguha nyoko. None se ibyo mu Rwanda bimeze bite mbaye? Ubundi mu Rwanda twebwe iyo polisi igufashe uhetse umuntu urenze umwe cyangwa se wambaye yeboyebo, bahita baguha nyoko ndugu yangu. Cyane rwose. Cyangwa ukaba wambaye ipine rishaje cyangwa uhetse umuntu umwe n'igice, bahita bakwica. Ariko umuntu w'igice ntabwo aba. None se noneho reka nkubwire ikindi kintu gitangaje. Mu Rwanda buriya iyo usomye comment z'ibyamamare uhita umenya n'ikibazo kiri mu rwamamare. Ariko mu Rwanda naho mushobora kuba mufite akantu katari keza, kuko ejo bundi grand frère yanije moto, arabwira ati urya umunyenga, kuko urabizi permis nyarwanda ntayo ngira. Noneho amaze kumbwira ngo ndya umunyenga, antiza moto nicazaho umuntu, umukobwa. Umukobwa. Noneho moto yari ifite rasoro zizamuye, noneho moto nkajya nyijyaho, noneho nkajya nafata kuri feri, moto ikajya yicunda, ikicunda, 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 ikicunda. Umukobwa arambwira ngo ese byiri ngo kuri kuncunda, ngo ati urumva atari feri ndi gufata, nkajya nyicunda, nkayicunda, nganga ufite ibindi bintu urimo, ngo sinzi ibindi bintu urimo, ngo ariko ngo uri mu biki, ngo nyine biba birarangiye, biba birarangiye ndaga.